Wamucika se? Wamucika ujya he? Noneho yarangiza akayikaragira, akayikanyongera, akayinyongera, kwa kundi aba yayinyongeye nyine ibifashemo bye, ntaho yajya. Noneho umva, akayinyongera, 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 kwa kundi igenda ikorakora amatako yose, ikorakora amatako yose, ishaka kuzamuka ikora kuri clitoris. Aragenda, umugore akajya muri mood, ugasanga ibintu byaryoshye, ibintu byabaye neza. Hello, nongeye kubasuhuza cyane kandi mbifuriza amahoro y'Imana akomeza kubana namwe. Nizere ko mumeze neza cyane. Nanjye ndaho, ndasekeje, ndashimishije, ndababaje, nije mbese byose ndimo hagati, mbese ntabwo wamenya uko ibintu bimeze. Nizere ko mumeze neza rero, kandi ndakeka neza ntashidikanya ko abantu bose mumeze neza. Uyu munsi wa none aha rero, nk'uko musanzwe mubizi, hano turi ku biganiro byacu byiza. Mana we, hari igihe njya mbitekerezaho nkumva mbese byabaye isukari ivanze n'ubuki, byandyohanye, nabuze uburyo mbivugamo. Ariko buriya mw'abantu mwe, ntimugatinde kumva. Burya biba byiza iyo mugize gute, iyo mubashije kumva vuba, ku buryo umufatiramo. Umugabo araza agahita agira ngo ni akamashu kamufashe pacu. Ka kamashu kera bajyaga bafatisha imbeba, ndakeka murakazi, ndetse n'ubu ngubu ndakeka hari, sinzi buracyabaho mu nkengero z'umujyi, ndakeka turacyabaho. Ugasanga nyine umuntu ayinjijemo azi ko ari imikino, ugahita uyifatiramo abantu, ukayinyunyurizamo, ukayizunguziramo n'umubabaro wari uyifitiye iwe, akavuga ati: "Mana we, koko uyu mugabo yajyaga hehe?" Umugabo nawe agashaka kugira ngo ayivanemo kubera uburyohe buba burimo, ati: "Chérie, tiregumereza aho ngaho." Noneho warangiza ukayifatiramo fresh. Rero uburyo bayifatiramo, uyifatisha amatako y'imbere, ukayikaragiramo. Umugabo bitewe n'ibyishimo aba yumvamo, kubera iyo uyifatishijemo kuriya kw'imbere, ugenda uyikaragiramo gutyo nyine, uyinyongera, ugenda uyinyongera, ikagenda yumviriza amanyoye, akagenda gutyo, uko umugabo ari kumunyongera, agenda gutya, agenda gutya, nk'umuntu udahari, yumviriza ibyishimo, yumviriza ibyishimo, akaba yashiduka yagize gute, yahise anarangiza, bitewe n'uko yumvishije ibyishimo bidasanzwe, mbese byari wane. Ariko Mana yanjye, ubu nzabagire nte koko kugira ngo mujye mubasha basi kumva uburyo ibintu biba biryoshye? Ariko si uku ko Mana, simbizi. Gusa icyo nababwira cyo ni kimwe, ni uko ibyishimo ari byiza, kandi ibyishimo birahenda, ntacyo wabona ubigura, nta n'icyo wabona ubinganya nacyo. Ariko ninkubwira ngo azabikore yumve. Noneho kwa kundi aba yayifatiyemo, aba yayifunze fresh, ku buryo ntaho wamucika se? Wamucika ujya he? Noneho yarangiza akayikaragira, akayikanyongera, akayinyongera, kwa kundi aba yayinyongeye nyine ibifashemo bye, ntaho yajya. Noneho umva, akayinyongera, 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 kwa kundi igenda ikorakora amatako yose, ikorakora amatako yose, ishaka kuzamuka ikora kuri clitoris. Aragenda, umugore akajya muri mood, ugasanga ibintu byaryoshye, ibintu byabaye neza, ku buryo mugabo iyo ubitekerejeho usanga ibintu byagize gute, byakaze, byakaze, mbese nyine biba byakaze. Niyo mpamvu rero tubabwira ngo nyabuneka, umugore wawe niba atajyaga abikora, nabigukoreye maze wumve uwo munezero, kandi agerageze kubikora neza. Kandi mugabo nawe, gerageza kubibwira umugore wawe abigukorere, kandi mugore nawe abikorere umugabo wawe, kugira ngo mwese muhurizemo muryoherwe. Murabizi rero, icyo tubifuriza ni umunezero utazira gushidikanywaho. Mukomeze kugubwa neza, ndabakunda, bye.